Amasaha nta mukiriya. Don't want peace. Si byagenze gute? Siwe nambaye nabi? Aha. N'uburyo neye neza, haba abantu bari gucana ntabwo bari kumbona. Nambaye nabi, byagenze bite? Siko nanjye ubwanjye ndi umusore nakigura. None haba agasaza ndakemera pe, ndakemera, kuko ibi bintu wese aba bakire, iyi niyo mpamvu nanga izi hood. Abakire ntabwo baba bumva ko abandi bantu dushonje. Photo. No be juju be that. Ndakumva shamushayi. Sha hano mu town hararyoshye kweli. Noneho tugeze mu Musama. Hano hari aba DJs. Hari uwo bita ngo DJ Maruno. I don't want Icyo kimasa rwose mukigurisha, izo sene muzime. Dore mu town haryoshye rwose. Aujourd'hui aussi, c'est. Ariko iyi town yemwe. Are you sure, Emmanuel? Noneho irarimbye, irubatse. Hano mba ndi muri Kabeza. Kabeza buriya nayo ijya imeramo ukuntu nka Nyabwishongwezi, umuntu aba ameze nk'uri za Ryabega, za Karangazi, za Ntuza, aho ngaho za Nyagatare na Waje bakagura we, kari no muri weekend. We se ngende mvuga ngo muragura? Jesus Christ of Nazareth. Se nyiramamanga kuri buri gipangu na telefone barayibye. Aha. Kanegereze mutu nota 5. Urashize none. Ngeze nawe kwivugisha, kambe nuje adasanga ndi kwivugisha. Reka, ntabwo nigeze njya za Kibagabaga. Kibagabaga wajya Kibagabaga gukora iki uri mu Kabeza? Kabeza ntuzi se ko dutumaho n'amata hano mu ntuza, hano mu Giporoso akatugeraho rwose? Ntuza se siba udukamira uyu nguyu? Abantu bose bo muri Kabeza n'ubundi bakamisha aho ngaho Rwemasha. Ntabwo uzi ko amakanda yazanwe na International? Naho ubundi icyo kimasa kigurisha, dore town yaryoshye rwose, iranurira. Nanjye ndebe uko nifata, dore twageze Musama. Hano noneho hari terime ihari ngo nta muntu ngo ujya Musama ngo adafite isente. Don't want peace. Ngo bakubona nk'umwehu sha. Uragira ngo bambone nk'umwehu n'inka mfite sha, n'amashyo mfite? Igurisha iyo ngiyo y'inkungu sha. Igurishe rwose, niyo baguhereza 400 uyafate rwose. Ndebe uko nifata muri Sama, dore ni umwe mu bagabo bafite inka nyinshi n'isenta aho ngaho mu ntuza, mu Mutara. Kaba rero uraza kumbwira, nanjye ni mu gasiporo ho gakeya narindi gukoresha ifoma. Umva muze. None se Muzene ni so amahero. Aha. None se bite? Toragura wankima. None se ko kuvuga nabi utarumva icyo nshaka kukubwira? Wowe urahagarika umuntu ari muri siporo sha. Nyine abanza wumve ibyo nshaka kukubwira, ubundi ubone kumbwira nabi. Numva iki? Nyine banza wigere hano. Ufite inka se ihakasha? Ntabwo ari inka, ahubwo ufite n'ifamu yose. Ufite ifamu sha? Abantu b'i Kigali uko mufite isene, ufite ifamu? Yego, se ntabwo uyibona ifamu yanjye? Ugize ngo Hari iyo nciyeho hano hepfo irimo ibigori, ni iyawe iriya? Wikiraza i Nyanza muzehe, se ubwo nta kintu ubona? Oya. Muzehe, kuri umuntu mukuru. Buriya nta kintu ubona? Ariko Nyine. urateye wa mahero. Urashize none. Uteye nk'intuza sha, uzi Uvuga ngo ndimo. Uzi ko uteye nk'igisabo wa masebo. Si wumva se ibyo ni ibyerekana ko mfite ifamu rwose, ifamu yo Sha, uri ndayifite. n'ifamu byo. Ntabyo ubona se? Witwa nde se? Nita Kodine. Ufite izina ribi waba uhanawe witwa Korodina. Ah, cyangwa Koko. Koko? Koko. Sha, uzi ko witiranwa n'aya mavuta rwose, eh? Oya, ariya ni Koko Bata, njye nitwa Koko. Witiranwa n'amavuta sha. Oya, njye Hano ni Koko. hano barya mu None se biharage. mzee, umeze neza se? Meze neza sha. None se Sha, kuko uharetse kunkoraho ngashishura umeze wa mwana we. Nyine reka tuganire. Don't want peace. Ariya bangiye nyine ko nakubwiye ngo mfite ifamu nyine, mfite product kandi ni make pe, ni make, ni nk'ubu igiciro nk'icy'akabombo. Product zihe? Ariko sha, ariko wa mwana we, product wamamariza. Sinone wongere nkwereke, hari ikintu utari kubona se? Ariko urateye wa masewe. Njyewe. Ongera uhindukiremo. Ariko aya masore ateye, mwuka byaramwe, eh? Niko. Karame. Ongera gutya. Ndashaka umukiriya, ni umwami Wowe wanjye. muri sene zanjye uzimazeho wabuhanawe. Ahubwo tugende. Tujye rero, bwira. None se ubundi utuye inaha? Ariko sha, urabona njyewe iwanjye ujya umenya se mu Mutara? Njyewe ntuye Rwemasha, ariko naje gusura umuhungu wanjye bano bita Rwomushana, akora ibintu bya tourism, ubukerarugendo, atwara abazungu akajya kubereka inkende, ingagi, inkima, isatura, isazi, buri tunyamaswa twose. Akenshi nta nubwo aba ahari ubu ngubu, amaze icyumweru mu mission. Aujourd'hui aussi, c'est. Oya se. Uri mwiza. Ariko Usazanye itoto nubwo iki cyana ushaje. kiri bunyice rwose. Si ubwo narwo ndi bwongeye kwita muzehe, ndajya nkwita vieux, akantu ko mu mujyi. Ubwo ibyo bintu by'ibikonyine bisiganga busa umuntu, hari umuntu ukigendana inkoni muri Kigali? Asha, inkoni se? Oya, ubwirinzi buba Gusa bukenewe. ahantu ashaka kugutembereza mu ifamu yanjye, ndakujyanayo n'iyo nkoni koko. Ufite ifamu se? Ariko se hari ikintu utabona? Eh? Ariko aya mahera arateye, urateye wowe ukapfa. Sha, urateye yeee, ongera sa n'uwigira ruguru mo gake, uteye nk'inyambo wa mase. Ugize ngo Ongera gutya. Gusa hari icyo Waba utarabona, hari icyo utarabona. Sha, wanyweye nshubi wa muheru, nshubi urayizi se? Ibyo ni ibiki uri kuvuga? Sha, nshubi akira. Ariko vieux, nawe uri Umva mbwire gutinza rero. uri gutinza umukiriya, Umva tugende. mbwire ukuntu bimeze. Urabona ndi umugabo wiyubashye hano mu town, baranzi, umwana wanjye ni umuntu ukomeye mu bukerarugendo. Twareba ahantu muri kwe, urumva? Aho uvuze neza. Tukaganira, ukambwira projet yawe, ukambwira iby'iyi famu. Sha, ongera, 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 reka nse nuragira, ndaragiye. Ngaho tugende vieux. Tugende. Tugende. Tugende, urabona duturike gutya, kuko hano ni muri karitsiye, turakata n'ubundi ntuye hano hirya. Sha, biragacomo kabisa. Urugendo dukoze. Koko urabona hano hantu rero, ahangaha ni muri kwe, ni ahantu heza cyane. Rero twaganira ku bya cya kibanza cyawe, ukambwira inka zirimo, Ya famu yanjye. ibimasa birimo, ukambwira icyo bisaba kugira ngo umuntu abe Harimo ibimasa, abe inyana. yaragiramo. Harimo ibimasa, inyana, umva nta kintu kibuzemo. Ahubwo wowe nyine tuvugane. Turi kuvugana se. Tuvugane nyine price. Price y'ibiki se? Nyine ntuse hari umuntu wajya wakinjira mu ifamu nyine utabanje? Ah, shaka aya maheru nayo. Ubwo nza ubu nteresheje umusozi, uri kumbwira ngo dukore price. Yego. Are you sure, man? Tuganire. Price. Wowe kubera ukuntu Price Olivier se? wanjye. Price se uri Kuko Olivier wanjye kandi numvise umwana wawe ari Vieux wawe, vieux wawe uhe? Waba ujunde ugende, vieux wawe. Se ntabwo se nongera mwite muzehe? Muze ntabwo bisa neza. Price se uri igikukuru, uri umunyu ngiye guha inka? Gikukuru urayizi? Ndenze gikukuru, ni Aya. sweet kurusha ibintu byose wumva. Ahubwo ko sombye ko umuhungu wa Sara umuguide nyine, ubu ikintu ngiye kugukorera ndaguca make cyane pe. Aha. Uranca 30, 30 y'iki? Y'iki yo kugira ngo ndagire wa masewe? Ko Nyagatare se ndagirira ubuntu wa? Uragirira ubuntu. Eh. Muri Kigali ntabwo bikunda burya. Eh. Ahantu hose biba bitandukanye. Ubwo ni ukuvuga ndaguha ibihumbi mirongo Ni itatu. 30. Ariko waribonye wahera. Ubundi ngiye nca 300. Uzi 30,000 ikintu kirimo? Uzi ko kugira ngo mbone 30,000 ngurisha byibuze amakani 30 y'amata? Amakani urayazi? Don't want peace. None uraho uri kububusa, ubu ntuza gutya ngo nguhe Ubu ntuzi 30. kandi wose umbwira ko ari igisambo. Ah, yenda gusa wantuza we. Aka kanya si uhise unenga basi. Ufite angahe? Genda giyo ngiyo. Ufite angahe? Wenda bitewe n'umwanya umuntu aba yagutariye, nabyo aba ari ibintu wenda bifite agaciro muri sosiyete. Kandi i Kigali nta kintu cy'ubuntu kibayo, habe no kwihagarika umuntu arishyura. Nakurebera Aujourd'hui aussi, c'est. Nakurebera nka 600 nawe ukagenda. Ariko muze igihe nahereye imisozi yose natereye, ahantu hose twagiye, uri ngo anga? 600, 600, nawe ugenda unywa igikombe cy'amata. 600 si Hano kigura 400, ugenda umire n'irindazi ry'100, ugenda uryama uri umwana muto. Utyo. Urumva? Umva muze, umva ukuntu ngiye bimeze nyine. Ayo mafaranga ntabwo ndya ubugoro, icyo ni icya mbere. Ubugoro urabuzi? Urashize none. Sinywa n'igikamba. Ya, ubugoro aho ngaho nawe Amafaranga 600 Nawe n'ikiro cy'ibirayi uswe nawe kikagura 600. Utangiye kuganira nabi. Umva nkubwire, sibyo? Oya, gira 30, niyo makeya, kandi ndagutembereza wumve. Sinzi ko nabivuga, niwowe uri bwibonere. Ese ubwo ngubwo wabwira umuhungu wawe? No. Ngo wowe nimba Sha, mugira amaterime y'ingegera kabisa, urantembereza. Ndagutembereza. Uri iki? Uri ntuzase, uri icyogajuru cyangwa uri indege? Nanjye rwose ndi umuguide nk'uwo. Wongera ndagire sha. Ngaho ibaze n'ibyo ngibyo, noneho uratangira Ndagira. kubyishyurira. Muragira ndagira. Ubwo 10 riragiye, sibyo? 10 riragiye. 10 ubwo riragiye, hasigaye 20. Ntuzana ubugambo bwinshi ndagusarika. Urabibona, iyi nkoni niyo mpamvu mba nayigendanye. Inkoni. Reka nkubwire. Ni ibiki? Reka tugende nguhe 5. Oya, 5 si 5 byonyine. Usiko ubu ngubu ngiye ko mpagaze ubu ngubu ari isena. Uri indaya y'amaheru kabisa. Ariko buze wagiye wiba. Ubundi Si ugiye wagiye kuryama cyangwa ugiye kubona ubundi indangamiye? Wagiye mu buraya gute shawa amaheru? Ah, tuvugane. Myaka yawe. Twivuganire. Ukaba imaraya, eh? Ubwo wowe se wowe uje uri kuvugana nanjye ubwo uri iki? Uvuka he? Muze iwacu ni Butare. Butare ngo muvukana amashuri atatu sha. Cyane. None Ubu yabaye 6. Wavukanye uburaya sha, uri indaya wa masebo. Indangamirwa. Ese muze nkubwira, nkubaze nk'ubu ngubu, nimba uri kunyita indaya, ubwo wowe turi kumwe ubwo waba witwa iki? Jewe? Hano twaje kuvugana ibiciro, twagenda ukampa ibyo 30,000 nakubwiye nkikomereza. Reka Kandi rero wibuke ko nagusoneye, ubundi ngiye nkorera 300. Reka nkubwire wa maheru, urumva? Harya witwa? Koko. Winkanurira nk'intuza nk'umutubo wa Don't want peace. Wabuhana, urumva? Reka I want problems always. Reka tugende, ntabwo turi bunaniranwe rwose. Indaya mbaya. Kandi urabona Turayama. Oya, we wigira ikibazo, urabona ndi umugabo. Erega nabibonaga, urijigija ryiza rwose. Ijigija, ijigija icyo bisobanura se? Ariko aya mase rwose. Nawe uri kumbabaza rwose. Urumva nina, urumva ikintu gihari, niyo ntanagura birarangira uvuye mu Burayi, ushobora, sinzi, tugende. Se, burya uba ahantu heza bigeze aha ngaha. Iyi sinakubwiye ko inzu atari iyanjye wa maheru, iyi nzu ni iy'umuhungu wanjye. N'urugendo rwose Wa wundi wankoresheje. uri mu mission. Ariko urongeraho akamoto, si agatransport. Banza winjire ubu ukemura ibyo ukemura wa masebo. Urashize none. Wahabonye se? Wahabonye? Nabonye ni heza mbega, ahantu heza. So ni muzehe, waretse tukazaza tukibanira, ko n'ubundi wa muhungu wawe ahora muri mission, ariko ntazajya amuca menshi cyangwa ntazajya mujya ku buntu. Photo. Muzehe. No be juju be that. Muze, muze. I don't want peace. Imihanda yose kankuye, kari kaje kungo kagone hano gusa, nta kindi. Muze, njye ndiyishyura pe. I don't want peace. Njye ntabwo nabivamo, si ubu naba nazi hano ku buntu. Muze, nta mafaranga gafite ra. Fucked up. Telefone ubw'abasaza nta na password zibamo. Muze si telefone iramarira iki? Reka ntwane na televiziyo. Niyo televiziyo ndajyana. Yampaye uramenyera ako kantu ni kabi. Sinari kwanzanye hano ngo nze kureba aya maparafo n'ibice byose. Nanjye ibintu ndabyishyura. Nshakira ahandi. Are you sure, man? Wa mwana romantique nyabuzi ko utangiye gukina saa ya mikino yo kwihisha koko koko Aujourd'hui, koko. aujourd'hui aussi, c'est. Isaha ntiya nyayora. What? Hey, Jesus Christ of Nazareth. What? Ko yasaha itari iya nyayo. Amahera aranyibye pe. Nta bwoba ufite. Ariya mahera ubu ndayakura he?